Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana ntabwo turi butinde mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha ubwo rero ijambo ry'Imana naryo reka turyumve twumve icyo Imana idushakaho twumve message y'Imana nayo iba ari ngombwa kubera ko twumva message nyinshi tugira amatelefone amaza message ariko ni byiza ko twumva na message y'Imana Imana y'ibigomba kugira umwanya muri twe kubyo nayo twumva message yayo ahubwo hahirwa cyane abantu bumva message nyinshi z'Imana abantu bakunda ijambo ry'Imana abantu bakunda ibintu by'Imana nabo n'abanyamahirwe cyane kubera ko hari abandi bahugiye mu bindi iby'Imana barabireka iby'Imana nta mwanya babifitiye rwose ntabwo babyitayeho ariko bo nabo gusabirwa nabo kubabarirwa kubera ko bari mu mwanya utari mwiza niko navuga tujye tuvugisha ukuri abantu bashyira Imana kure bakumva ibyayo ntibibareba bakumva ntacyo bashaka kumva n'abanyabibaza ariko Imana ishimwe ko mwaje mu nzu y'Imana ni byiza Imana ishimwe ko mugikunze ibintu by'Imana Imana ishimwe ko mugishaka kumva icyo Imana ivuga n'ukuri Imana ibaha umugisha Eka dusenge rero mbere yo kumva icyo Imana itubwira Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza waduteguriye uyu munsi tugwaye imitima yacu mwami kugira ngo uyitunganye yakire ijambo ry'Imana neza n'ukuri kandi nitwumva ijambo ry'Imana tujye twumvira kandi mwami imitima yacu igikwa ubushake bwawe imitima yacu ujye uyibamo mana imitima yacu iteramo inzara n'inyota byo kugushaka inzara n'inyota byo gushaka ijambo ryawe inzara n'inyota byo gukunda ibyawe mara kubera ko iminsi ya none abantu bari kugenda banamuka iminsi ya none abantu bagenda babivamo ariko twebwe mwami turasaba imbaraga twebwe turasaba umwuka wera kutuyobora kugira ngo tubihagararemo urakoze rero uduhe umugisha uduhane n'abatwumva icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amena ijambo ry'Imana turarisoma mu butumwa bw'uko bwanditswe na Luka igice ni cya 19 turahera ku murongo wa 41 tugeze ku wa 44 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu aririra Yerusalemu ageze hafi abona umurwa arawuririra ati uyu munsi nawe iyo umenya ibyaguhesha amahoro ariko noneho bihishwe amaso yawe kuko iminsi izaza ubwo abanzi bawe bazakubakaho uruzitiro bazakugota bazakurinda cyane impande zose kandi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe ntibazagusigira ibuye rigeretse kurindi kuko utamenye igihe wagendereriwe iri ni ijambo ry'Imana mu by'ukuri bamwe twari dusanzwe turizi ariko iyo rije nk'uko hari icyo riba rishaka kutubwira Yesu ageze i Yerusalemu arayitegereza n'Imana Yesu n'Imana azi byose azi bizaba aratuzi azi imitima yacu azi ibyo tugambirira azi ibyo dutekereza azi ibiturashinga azi ibyo duhugiyeho Yesu aratuzi arebye i Yerusalemu rero asanga nayo reka dahirarangaye ntizi riva n'irirenga ntizi yitegereje basi bibereye mu munezero ararira harabaririra umurongo ngira ngo tuganireho cyane n'uyu wa 42 uvuga ngo uyu munsi nawe iyo umenye ibyaguhesha amahoro ngo ariko noneho bihishwe amaso yawe nawe ushaka ko tuvugaho uyu munsi nawe iyo umenye ibyaguhesha amahoro ngo ariko dore none bihishwa amaso yawe bene data nagira ngo tuvuge kuri iki kintu iyo umenye ibyaguhesha amahoro
ijambo ry'Imana rishaka kutubwira iki mu byukuri rishaka kutubwira ngo tujye dutekereza tumenye ibyaduhesha amahoro amahoro abakenewe umuntu wese akeneye amahoro isi ikeneye amahoro abantu akeneye amahoro amahoro ni ngombwa amahoro ni meza Yesu ajya gusubira mu ijuru yadusigiye amahoro kuko yabonaga n'ikintu gikenewe nta kindi kintu yavuze ngo ndagiye ariko mbasigiye amahoro ntabwo mbaha nk'uko abisi batanga amahoro yanjye abe muri mwe yadusigiye ikintu gikomeye cyane ikintu cyiza ikintu gikomeye tugomba kubungabunga tukagifata neza tukagisigasira amahoro nani ijambo ry'Imana riraje ngo uyu munsi iyo tumenye ibyaduhesha amahoro mwene data ahantu hatekerezeho cyane kubera ko abantu muri iyi minsi basigaye ubwabo nabo bakora ibibabuza amahoro kandi barayakeneye umuntu umwe agakora ikimubuza amahoro kandi arayakeneye Imana idufashe cyane Imana idusobanurire Imana iduha ubwenge tumenye ibyaduhesha amahoro ijambo rirakomeye ngo uyu munsi niba wamenyaga ibyaguhesha amahoro wari kubura umunyamahirwe cyane wari kubura umuntu uguwe neza iyo umenye ibyaguhesha amahoro bisa bivuga ngo ujye utekereza mbere yo gukora ikintu ujye utekereza mbere yo kuvuga ikintu utekereze mbere yo kugenda utekereze mbere yo gukora utekereze uyu munsi iba twamenyaga ibyaduhesha amahoro kuko bihishwa amaso yacu bantu bari gukora ibintu kandi bikabagiraho ingaruka ntabwo bamenye ibyabahesha amahoro abantu bari gukora ibintu kandi ugasanga bikururiye akaga kubera iki ntabwo bamenye ibyabahesha amahoro abantu bari kuvuga ibintu kandi ugasanga bishyize mu kaga kubera iki ntabwo yamenye ibyamuhesha amahoro Imana idufashe cyane ijambo rirakomeye yaba uyu munsi twamenyaga ibyaduhesha amahoro yaba uyu munsi twatekerezaga yaba uyu munsi twiheranaga n'Imana yaba uyu munsi twafataga ibihe byo gusenga yaba uyu munsi twakoraga imirimo myiza Imana yaturemeye yaba uyu munsi ubwenge bwacu bwatekerezaga neza tukamenya ibyaduhesha amahoro bene data tumenye ibyaduhesha amahoro niki cyaguhesha amahoro niki cyampesha amahoro niki niki wakora ngo ugire amahoro mu mutima wawe niki wakora ngo wumve utuje yaba uyu munsi twamenyaga ibyaduhesha amahoro tekereza yaba uyu munsi twamenyaga ibyaduhesha amahoro ukabimenya nanjye nkabimenya isi icyaduha ikamenya ibyayihesha amahoro itorero icyaduha tukamenya ibyaduhesha amahoro mu ngo zacu icyaduha tukamenya ibyaduhesha amahoro mu rubyiruko icyaduha rukamenya icyaruhesha amahoro mu mirimo dukora ya buri munsi icyaduha tukamenya ibyaduhesha amahoro ni ijambo rikomeye cyane yaba uyu munsi waruzi icyaguhesha amahoro mwene data yaba uyu munsi narinzi icyampesha amahoro bisaba gusenga bisaba kwegera Imana bisaba kubaza Imana rugamba rurakomeye isi igeze aharindimuka icyaduha tukamenya ibyaduhesha amahoro bene data icyaduha tukamenya ibyaduhesha amahoro nahacu ni umukoro Yesu aduhaye
Yesu aratubwiye ngo iyaba uyu munsi twari tuzi ibyaduhesha amahoro nahacu nahacu wo kumenya ibyaduhesha amahoro amahoro ava he amahoro nyayo atangwa na Yesu Yesu ni utanga amahoro ariko birababaje mu gihe cya none abitwa ko bamwemeye abitwa ko ari abakristo nabo ubwabo bakora ibintu bibabuza amahoro kandi Yesu atanga amahoro Yesu atanga amahoro bene data Yesu atanga amahoro bene data mwe gutandukira mwe gutatira igihango mwagiranye na Yesu mwe kubivamo mwe kubivangavanga woya Yesu ni utanga amahoro tumwegere niwe buye rizima byanzwe nawo batse ariko rihinduka rikomeza imfuruka ni wa rufaturo rukomeye cyane rwanditswe ngo uwiteka zabe Yesu tumwikomezeho ni utanga amahoro mbere yo gukora ikintu mugisha inama umubaze Yesu arasubiza mbere yo kujya ahantu umubaze mbere yo gukora ikintu umubaze kugira ngo tumenye ibyaduhesha amahoro bene data Imana ibaha umugisha buri wese yibaze tumenye icyaduhesha amahoro buri wese ajya atekereza tumenye icyaduhesha amahoro kuko ngo bihishwa amaso yacu dusabe Imana iduhumure dusenge udasiba dukore neza tugambirire neza kugira ngo dukore ibyaduhesha amahoro Imana ibaha umugisha Imana turagushima kuko ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye Imana uduhe kumenya ibyaduhesha amahoro nk'uko wera duhishurire mitima yacu ifunguke maso yacu areba amatwi yumve tumenye ibyaduhesha amahoro kubera ko turi mu minsi mibi turi mu minsi igoranye turi mu gihe kibi ariko Mana turinginze ngo udufashe kubera ko twebwe turi impumyi ntabwo turi kureba ariko Mana ubwo ijambo ryawe rije turinginze kugira ngo uduhumure tubashe kumenya ibyaduhesha amahoro tubashe gukora ibyaduhesha amahoro kugira ngo tuguheshe icyubahiro urakoze Mana urakoze kugiye kutwiyereka kandi izina ryawe rigakomeza guhabwa icyubahiro byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si